tubashimire babamera amashyi barakoze cyane itorero bakoze cyane rwose turabashimiye Imana ibahe umugisha Oje watambuka uwo tambuka nyise Magarara umubyinira mu gihe abandi bari kwije bari imbaraga ariko imbaraga kugenda yicaza abantu uko bikwiye protokole umuhagaze abantu uko bikwiye hanyuma barandi turi kumwe kuri kampetoneri abasore namwe mwagiye tambuka mugeni mwagiye mugeni namwe mugeni Grande hasi. Munyemerere abaraho mwese twubaha Imana tujyejoro abambaye ingofero bazikuranye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu turagushimiye Nyagasani Imana ihoraho izina ryawe mucubahiro nyiri mpazahebuje tubishimiye kandi ko waduhaye uyu munsi tubishimiye abashitsi baduhaye kuri uyu munsi tubishimiye abasani twese abatashe ubukwe dusabye umugisha wawe kugira ngo bane natwe kandi byateguwe muri uru rugo byose bihumanurwe nawe Nyagasani turakwinginze ngo ubwo duteraniye aha ngaha kubera ibyishimo by'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen murahembo yacu tubonye abashitsi baje batugana nza kuvuga nti nimbagiriraho umugisha muraza kubavunya ihobe hanyuma mubatumire muri iki gitaramo mubahe n'ikaze hanyuma dutarame neza ducura inganje n'umuryango uje utugana urangajwe imbere n'umubyeyi Joseph munyemerere data mwiza mbashikirize uruvugiro hanyuma mutwakirire uyu muryango waje tugana tunanezerwa cyane ko urugo rwa Apollinaire na Claire twese twaje tugaragiye twishimiye mu buryo butandukanye kandi ngo rero nk'uko umusangiza w'amagambo yavuze urugo twicayemo ni urugo rw'umuryango w'Abacaba tukaba tuboneyeho rwose umuryango mugari kugira ngo mumfashe twakire umuryango waturutse Burera waje uduherekeye umugeni tuhatire tugaragaza ibyishimo dushobora ibiganza hejuru aho ushobora dukomeye mu mashi maze tuwakire neza cyane yarakoze cyane umuryango mugari rero nkuko twanabisezeranye cy'igihe twari turi kumwe Joseph rwose ni kariba n'umuryango w'Abacaba cyane ko nanjye nsanzwe mbizi ko namwe muri Abacaba amavuta nukuba umwe ukuberanije abagira ngo rero abana umusanze rero natwe rwose tumeze neza urabona ko twagize n'umugisha akazuba kavuye ndakubakiriye rwose bagushikirize iriya nkongoro maze ureba
kwakira Muzehe Joseph. urakoze inshuti yanjye Fideli. Yego nuko nuko. Ya Karafutse. amazi arahiye. Urakoze cyane. Urakoze niba kumfashirize bagufashe. Niba amashyiga y'amashanyarazi cyane. Nuko murakoze. Nturebe. Urakoze mwana. Niba umeze neza rero Joseph, abasore baravuga ngo cheers. Yes, murakoze. Mwebwe muti ku buzima bwacu. Ku buzima bwacu. Mwebwe rero mukomeze muryoherwe. Niba rwose twabashimye cyane. Umuyobozi w'ubukwe ndo musangiza w'amagambo. Amazina yanjye nitwa Nsengimana wa Sebagabo wa Munyakaragwe Kanyamubi. Nyamubi nsekuye rutambuka rwa Karirangabo ka Ruvuta rwa Bariyanga ba Gihoza cya Hujoni bwa Kagorogoro ka Nyamukika. Nkaba umucaba ku mutwe ngo Umurerangabo washize ubwoba. Nuko Datati muhawe ikaze, nanjye nti nyemerera wese wicaye aho nawe wicaye hariya umubwirire mugenzi wawe umuhereza ibiganza maze umubwire uti isanga bisanzure aho uri hakunyure kandi ugubwe neza. Ngaho mubikore. Isanga bisanzure aho uri hakunyure kandi ugubwe neza. Nuko ubwo mwamaze kubikora rero munyemerere reka nsaba b'abana turi kumwe kuri table d'honneur ubwo data amaze kwakira mugenzi we, hanyuma nabo mbasabe banyegere. Michel abimfashemo b'abana banyegere kugira ngo Patrick noneho batereka tubanze dusome ahantu saba nashi muhayabura niba mutishimye nuko reka nkubwize ukuri. Iyo mbonye Patrick yaturutse wowe umuha umuhate kuko nta mugore w'umugabo rimwe kirazira ahubwo aramwongera. Nuko umuhe rwose hanyuma unamwongeze mubafashe turiya turahuri dutereke ku meza imbere yabo, hanyuma mbabwire ikintu cyo gukora. Wegere imbere. aho isi kata komeza pare na mareni
se buriya simba batarita bakata bakwicira hano intebe imwe muyikuyeho hano aho barahanyura oya n'utanga hano kubafata twarabitekereje turabitegura none twaje ndagira ngo rero manzi nakwereka umuryango wacu w'abacaba uko twateguye uyu munsi nuko twaje ndasaba Musemakori n'umukenyezi ngo bahaguruke maze mubakire ndasaba ba nyirasenge wa Kereri ngo bahaguruke nabo iwacu mu muryango w'abacaba kandi amashi ibiganza bigaba amasho bigabana wa Kereri n'abagore babo tunamwicaye Bwana Fideli rero uzi ko ubundi nagera nkubita buhoro ariko uyu munsi mbabarira nkubita mbangu uranyemereye yewe Bwana Fideli rero mu muryango wa Perineri ndagira ngo nkubwire gahunda y'umunsi kuko ngo iyo butuje imvura iragwa ndagira ngo nkubwire gahunda y'umunsi nk'uko twasezeranye ubushize kandi koko baca umugani ngo aho imfura zisezeraniye niho zihurira nuko twasezeranye ubushize gahunda y'umunsi yari iyi ngiyi yo kuguhekera none muri make ndagusaba ngo umpe umwanya nawe wirebere urebe niba ari Kereri nakuzaniye ntabe nakuvunjiye umwanya ni wawe ubwo urambwira ndagira ngo ayo mashi bose bandumva nk'abanyakiriju ndumva amashi Muze Joseph urakoze cyane kuko natangiye mbivuga navuze ko aho uri kubiranije buriya iyo n'abana bakundanye baje kugira mu rugo usanga mu gihango bose ari umuryango umwe iwacu mu bacana nta kibazo kirimo abacana ntabwo tumeze nk'abandi bagenda bavuga ngo kirazira twebwe turejeje mu by'ukuri Muze Joseph kuko bivuze ndagira ngo mbere y'uko mpagurutse ahatirire ngo ndebe niba koko
umukobwa mwamwerekeye Claire ariwe maze yaje gushimira kandi uherekeye nanjye umuryango wanjye Mbakozi Apolineri ise wa Patrick niyo damu abazasubiza akomeza ahagarare dufite mama rero hano utubyara twagize umugisha Muzehe Joseph aracyariho nawe mubigize abakecuru umukecuru mama abasuhuze umukecuru wese basuhuze rero basuhuze umukecuru nuko mukecuru ari kumwe n'umukecuru ahagarariye begeranye ubwo mwabonye imigenje zayo mwamuvugiye ariko ntibashoboye nawe arayigira abasuhuza umukecuru n'abasuhuza nimukomere sinzi rero dufite umuryango mugari hano hari umwanya wacu mukuru yabaye mwiza cyane niyo mpamvu nabimubonye muhobere rwose Muzehe Joseph rero mu izina ry'umuryango mugari w'Abacaba baganiriye umukobwa twabasabye ariwe Claire ndetse bazanye n'umugisha muri uyu muryango twari dufite n'umusore hariya rwose uwo twabasabye niwe kandi twarashimye murakoze cyane rero mukomeze muryoherwe nubwo bavuze ngo raporo turangura nta dufite umutekano mu gihugu bakumire rwose ukomeze uryoherwe gusa dufashe bagushimire badufashe gushimire maze baguhe icyo kunywa utuzi murakoze cyane bwana Fidele rero reka duhane ibiganza ko nshimiye ko nahetse ukuri murakoze cyane murakagira
mubashimire babampera amashyi barakoze cyane itorero. bakoze cyane rwose turabashimiye Imana ibahe umugisha. by'umwihariko umuryango wa Polineri mbashimire mbikuye ku mutima kuba baramutoranyije kugira ngo Arusi yahawe isakaramentu ryo gushingirwa. ati turacari kumwe na n'ejo aho ntuye kure binsaba gutega, ati n'ejo nzaza kureba uko bwakeye. arambwira ati rero mu ijambo ubwira umusaza Fideli unamubwire ko umwana wanjye Patrick kubw'ibyishimo namugeneye n'isabune ikomeye yo gufura iyi myenda yambaye y'ubukwe. hari uwamufashijemo kugira ngo agere kuri mpaka ku isakaramentu, hari uwamufashije aramutegura, ntabwo ndabimuvugira ahubwo warahibereye. egera hino ma isi yakakuzwe. amazina yanjye nitwa Bugenimana Immaculée. kuko padiri yabivuze mu kiliziya yavuze ko twabyaye abantu bakuru, ariko nubwo abantu bakuru imbere yacu ni abana. urugero nkanjye na Kereri muri kubona ko tungana, ariko ni ukuvuga ngo njyewe mfite inshingano zo kurera Kereri nk'umubyeyi, Kereri nawe akanyubaha nk'umwana wanjye. Kereri urabinyemeye, tuzafatanya nta kibazo. Kereri mumfashe murimo amashyi menshi, arakoze cyane. ni muri urwo rwego rero Kereri mfite inshingano zo kumurera. mu rugo kumurera kwanjye ntabwo ndamubwira ngo naje kwiga muri garidiyene, ngo nange naje no mu buzima busanzwe. ni muri urwo rwego rero Kereri ahangaha harimo igitabo cy'umukristo. guhera uyu munsi usabwe kuzajya urumva ko ni king bari kugenzura hano ngo arebe ko ibintu bya hano byifashe neza. ni umwana ushobotse cyane, umwana mwiza ubona rwose kaza iyo yareze akaba yeretse umuryango wose. ku izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Imana ihoraho nyir'ubuntu budashira, tugushimiye uburinzi bwawe bwabanye natwe kuva mu gitondo kugeza kuri aya masaha turi bazima, izina ryawe rihabwe icyubahiro. tugushimiye kandi ko waduhaye igitaramo kizima, tugushimiye ko aba babyeyi wabahaye urukiryi ruzima bibaruka, abana bibona ifu bashinze urwabo rugo. Mana, iki gitaramo waturindiyemo turabigushimiye. Nyagasani, tukweretse aba bashyitsi bacu bagiye gutaha, turakwinginze ngo ugendane nabo, ubaherekeze. bagiye gutaha n'ibyuma byakozwe, tubwirana amakuru mazima, tuzashima izina ryawe. natwe abasigaye ahangaha sigarana natwe Nyagasani, uturinde ingo zacu zisendereza amahoro n'umugisha, kandi imirimo yacu dukora ya buri munsi yisendereza amahoro n'umugisha, iteka tuje tugushima. ngaho bana natwe muri byose. Mana, ugenda ari umwe umubere wa kabiri abagiye Tambukan.